Ese kaga kutari warambwiye kushaka ko umuhanzi urimba kugitike urumva umaze guhaga sakwe ibyo so wabikuye yani aha ni mama wabimbwiye nibyo ariko ndumva nta ibangamiye zahimbana na sakwe nahimbe kugiti cyanjye urimba kugiti cyawe cyangwa icyo ushaka no kwigaragaza umva kandi nyende ashaka kurimba indirimbo iri muri style nshya tudasanganye ndebe niba abantu bakunda indirimbo zanjye ega nshaka gukora umuziki nk'umwugani wikikiri gita kuko ntabyibonye sha nabuzwa n'iki se nintaririmba nzaho umwanditsi w'indirimbo cyangwa se producer ibyo se wabikuye erega mwana yemba narakoze ubushakashatsi hari ibintu byinshi umuntu yakora kandi akaguma mu buhanzi sinzabura rero icyo nkora ariko ngomba gukora umuziki bihano ndumva ntangaje kuva ryari se usigaye waramenye icyo ushaka umvani maze kubona ko rwose nkunda umuziki pe ngomba gukora uko nshoboye nkazahugira umwuga ku buryo wajya umana amafaranga sha ukuntu wari warahobagiye utazi icyo ushaka noneho wakimenye pe cyakora ni byiza da ariko sha ntiwagiye ureka kunyiha koko rega nibyo buriya haba hari ibintu byinshi umuntu yakora mu buzima ariko burya biba byiza kubikora uzi aho ushaka kugera yego sha urakoze kuntera akanyabugabo kabisa ibyo ukora byose ariko ugomba kujya wubahiza gahunda za sakwe sha ndabizi pe erega sakwe ni nk'umuryango oya manzi wese gusudira icyo cyuma konseze wenyeganyije bikata nabi kidabona bimeze neza ariko umva mbese urabona bikase neza urabona hano bitagoramye yewe uziko nanyujije ku ruhande koko nyine manzi ubi ni biki wakoze mwana pega umurezi uzora seka iki kandi utazi no gupima uburebure bw'icyuma dushaka gukata ubwo kandi mugiye guterana amagambo mumbabarire rwose papa Valentin nta kundi nyine ubwo icyo cyuma cyapfuye gusa ibipimo byuzi kubifata yereka ikindi cyuma pimye neza nkwereke reka nyimuzanire ariko njye rega nzi kubikata nubwo nazi gukoresha imetero mva mbese aho gege kata icyuzanye turebe ukatiraho manzi yaciye umurongo ehe ni wumva se ntibiciyemo se umusa gege ndabona ubikoze neza rwose erega jyewe ndi umuhatari igitangaje ni ukuntu umuntu umwe azi gupima gukata ntabyo azi undi akamenya gukata gupima rekata nk'ubuyemo wamwirirwa mudatera n'amagambo mugafatanya gusudira tuba twabitangiye rwose nibyo pe mbabuje kujya muganira ariko mujye mushyira hamwe rwose murebe ko bitihuta kagabo na paze bite byanyu biragenda nge nta kibazo keretse paze mama ni abantu bose bari guhabunza ubugambo bavuga mushiki wanjye simbi kuva Frank yafunga ntibonabona ko yahemukiye kuko anike kandi nawe Valentine nimwigire hino yego mama ni niko ndi kwibaza niba mwe n'inshuti zanyu mwarigeze mwumva ijambo imibonano mpuzabitsina ishingiye ku nyungu none se ni iki mama ni uburyo umuntu ashobora kugushyiraho igitutu ngo muryamane ngo avuge ikintu runaka cyangwa kikugezeho ubwo uravuga kuguha amafaranga oya nisa amafaranga gusa bishobora no kuba akazi cyangwa se izindi nyungu akenshi na kenshi rero bitewe n'icyo gitutu umuntu aba ashyirwaho bishobora kumutera kubyemera niyo yaba atabishaka mbese ni nk'ukuntu umwari muri yagushuka ngo muryamane maze ajya guhamana ibyo avuze nibyo ibyo mwumvise bibaho ntabwo byabaye ku ishuri ryacu ariko tujya tubyumva niba mujya mubyumva rero ko bibaho si ibintu byoroshye gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ishingiye ku nyungu nabyo ni ihohoterwa noneho byakugiraho ingaruka cyane rwose kotwa igitutu ngo ukore ibyo udashaka bishobora kugusigira ibikomere ku mubiri ndetse no ku mutima rero nta mukobwa wagakwiye kuryamana n'umuntu ngo abone ibyo yifuza yego rwose none si ihohoterwa kuva ku bakobwa gusa oya bishobora no gukorerwa abahungu ariko bikunze kuba cyane cyane ku bakobwa none se nk'irihohoterwa twaryirinda gute Valentine mukwiriye gufata iya mbere mu kugaragaza ushaka kubatesha agaciro muri ubwo buryo mushobora kuza kundeba cyangwa mukabibwira undi mwizeye abantu bahohotera abakobwa bagomba gushyirwa ahagaragara bagahanwa n'uko Frank byagenze mama ndumva hari abakobwa benshi bakeneye kumva ibitubwiye kuko batabizi ahubwo mwategura inama y'abantu bose pe ariko mukanababwira bakareka gukomeza kubonza sisto banjye
nago nshaka kwihisha cyane ngo ndeke kukwereka imitwarire yanjye nagari ibintu byanjye ikinyarwanda cyanjye n'ikimihanda aha Nyamara papa Valentine ntago turi kubyina turi kuririmba ariko tunakora. Umva mbese. Icyo nicyo cyabazanye ha koko. Ariko se papa Valentine kuvuya hano mukanye meze neza ninduguhinduye koko. Abantu babashaka kwica akazi kabandi gusa. Ubusa nitwari kuba dutangiza inzugi nk'ebyi. None ndebe. Erika tubwire neza musaza. Ahubwo isi ko wagiye ugiye kuzana ibindi by'umukabuje nabyo kandi twari tugiye kubikoresha. Ndeka muko. Nagiye kuzana amafaranga nge kuri amugabo twakure. Yagombaga kunyishyura uyu munsi nabona uko nigura ibindi byuma none ntaya mpaye ayaya ubuse natwikiye akazi koko guhoruhirwa ni kimwe mu bitabaho ku isi irasa ariko ntingana ndavuga imisi ushobora kwishyuza umuntu ushaka kagupesa bitewe nuko ntacyari hakabona umutesa agahora gahanze nikabaho mu dunia buriya yenda nacyafite cyo kukwishyura ndabyumva yuko ibyo yabamenetse uri gusude na waza kwishyura umunsi bizamukundira kuba tayabonye ntibitumurakara harakaraka karibuze dushira inzara ariko imana barabana koko Ni fiti basa none namwe mutanyiye kundirimba koko. Ndagukunda. Ndagukunda. Kandi na urankunda. Urankunda. Uzikwise winjira mu njyana neza Valenti. Umva, rutanze numva waduhaye kuri Centre Kareka sinakubwira. Zukuru umuhanga mu gucuranga sente kagabo. Oya Valenti, ndacyayiga ariko ndizera ko bizaza kuko ndi gushyiramo imbaraga pe. Kugira ngo se sinagize amahirwe hano ku kigo cy'urubyiruko bakayizana. None se kaga, ibyuma byose uzi kubicuranga? Wapi mwana, si gitari na piano gusa se? Rika. Kandi nabwo hari byinshi umuntu aba ataramenye. Mba ni ukuri urantangaza. None se kaga, uzagira ubuhanga nk'uwo mu muziki nibirangiza birangirira aho gusa. Cha Valenti, undi gutekereza ikintu ngomba gukora uko nshoboye kugira ngo nzabashe kugera kure mu muziki pe. Kuko namaze kubona ko mbikunda cyane. Sha ni byiza gukora ikintu wiyumvamo pe. Uje wundi zababaye mu star ukomeye bibagirwe ko tuziranye. Urumva Kevin nawe mwiza, tugomba kwitoza neza. Kuburyo ariko tuzatsinda riya rushanwa. Numvise ngo amagrupa amaze kwiyandikisha agera mu 10. Kabisa tugomba kuzaza tu abastari bakomeye nidutsinde. Use murabona ko tuzarusha Sakwe cyangwa abandi. Umva mwizara. Uruswi ugiye mu rushanwa wimvishe ko uzatsindwa, utsindwa. Tugomba gutsinda. Ese manzi? Ko mbona wakoze agakundi n'abakazi nizibangiye muri mu biki? Usuko wagira ngo bari mu tugambo. Ubwo se mwe ntimubona ko turi mu nama? Ahubwo muraturugoye. Nginama. Inama se biki? Kuva ryo ugira n'inama na Kevin na mwiza. Turi gutegura uko competition izagira. Winsetsa none abo ntiwagize ngo namarushanwa yo gusudira n'ukuririmba mwana ibyo ndimo ndabizi ziko ari kuririmba nyine kuva gye isi usigaye zikuririmba none ntabwo mu marushanwa ngiye nzaririmba ahubwo nzavugiriza ngo mitsinda ryanjye maze urebe ko tutazabatsinda ngo groupe yawe kuva gye isi usigaye ufite groupe iririmba wa kuva ryari utwite gahubwo kuko twaje twanutse koma niba satari banga batubwira baduhanganye nabo ndi kumwe na mwiza na Kevin Nari mwarigenje no muri ka buto mwica mu gakiza none reka tuze mutubone. Ngwiki? Niko Kevin. Ibyo avuga nibyo cyangwa arabeshye? Nibyo da turi group. Na soni mu gatinyuka mugakora ibintu nk'ibyo ntabizi. Buretesha tuzaba tureba. Gigi ngwino tugende. Apo ani wihangayikishwa naba nubundi naho bazagera. Mana we ani karatumerera nabi none none tugera mu rugo. Twagiye muri ibi bintu nta muntu tubibwiye. Ibyo mwibyitaho yewe. Kuko tugomba kuzaririmba kandi tugatsinda sibyo nibyo Kabuto ore Kabuto ore Imyitozo y'uyu munsi yagenze neza ndabashimiye rwose ngaho rero mugira umunsi mwiza hagira umuntu ujya kubika uwo mupira ariko umupira ndawutwara ntacyo Murangije imyitozo se teacher? Yego pazo. Bitese? Ni sawa kabisa.
Mbona ikipe ya kabo tugerageza da? Eh, nta kibazo. Nawe nyandika kapiteni usimbura Frank se? Eh, twatoye safari. Ubu si uza ko buri mu ikipe yacu ntwari kuburi kapiteni. Jo ndabize rwose. Kandi njye mu kinyu w'umuhatari mwari mufite se? Umuhatari. Na nubu muracyampabuka da. Gusanda nabakumbuye pe. Natwe turagukumbuye pazo. Ubu sugira ngo utaza gukora amafuti wa Korea Nike ntwari kubukiri mu ikipe yacu. Nukuri cyagiye ntago numva gubi bwabyo. Nawe usobanukiwe ari uko maze kubona ibi byose byabaye kuri mushiki wanjye. Gusa nishimiye ko wahinduye imitekerereze n'imico mibi yo kutubaha abakobwa wari ufite. Umusa wivunika kabisa se muryo naribonye kabisa. Gonga hano ahubwo ariko tica. Gonga. Ntiwumva se? Ndabyishimiye rwose. Ahubwo se pazo. Ndakumva. Ko twashimye ko imyitwarire yawe yahindutse, undi wazigarukiye mu ikipe yacu. Eh? Sinzi ko ikipe rutoki napfa kwiciga gutyo gusa pe. Yewe. Uwo ni ndura. Ninge ribera. Eh, se ni wowe Karisi? Eh. Ngakira gatewe wicare nguha mata. Wiri utese? Reka nakwirirwa rwose. Cyagenze bite se kandi? Iroze ko umugabo atanyishye nkaba ntirubaje kugura ibikoresho. Ubu no kuvuga ko utagitangiye ka kazi. Ibyashoboka ko kuzinzaho nakura amafaranga. Ubusa ne twakwifashisha kuri amwe tumaze iminsi tubika. Tubika? Bibuka ko tumaze iminsi tubika amafaranga tuvana mu mata tugurisha. Ariko ribera ariko ribera. Mega ngo ndagira amahirwe we. Utamutaza Karisi. Ibyo ni ibyishimo gusara. Umunsi wanjye ukabaye mwiza rero. Urakoze rwose mugore wanjye. Ah, ntiwumva se. Ano ngiye mbona acururuka. Ese wageze ngo bagege ntibagerageje kunsetsa bamaze kubona ko narakaye. Yo, ubwo dusi nabo babonaga bibabaje. Bampimbira karimbo gasekeje gusa nyite kubindakaza. Nanjye mba nibagiye ibyambayo. Gusa nyine mugabo mwiza. Sije kandi sinabari abana tugomba kugufasha kugabanya umujinye. Ukwiye gutangira kuwirinda utazasubira nka mbere. Mubere inshuti. Tubeho nk'inshuti, inshuti nyanshuti, tubane nk'inshuti, mubere inshuti, tubeho nk'inshuti, inshuti nyanshuti. Shuti, mubere inshuti. Ndumva birimo kuza. Kompetisiyo izajya kugera turi tayari pe. Nibyo kabisa Valenti. Ahubwo se kaga. Nimba se kuzatana mu bahanzi barinda ku giti cyabo. Ubundi wowe uri peta ryari. Eh, ahubwo uranyibukije mani pazo. Umva mani. Naritse nanjye nkanyuzaho mukambwira uko mwumva bimeze. Nje ndumva bikora nta kibazo. Nanjye nacyo pe. Umva ni na byiza nk'inshuti zawe ko tugufana rega. Niriwe yemwe. Niriwe. Nshanje numva muririmba mbega amajwi yanyu ukuntu meza. Rega mamani. Kurimba ni ibintu byacu. Ubuse ni ihe gurupu izaba ifite umuntu uzi kuririmba nka pazo koko. Nta nkura heza. Ibyo byo twabwe turuzuye kabisa. Tuzaba heza. Ariko sha muyemera koko. Kaga. Karame. Kubyerekeye rero uko wifuzaga kuzaririmba mu irushanwa. Abariteguye bampaye amakuru yuzuye noneho. Ntiwabinsobanuriye se ko nzaririmba mu byiciro byose mamani. Yego ariko ntibari badusobanuriye neza. Ni ukuvuga ko umuntu uzaririmba ku giti cye atemerewe kuririmba mu itsinda. Ni uguhitamo rero icyiciro kimwe uririmba. Ngwiki ibyo se birashoboka? Nta kundi nyine ugomba gufata icyemezo ugahitamo kimwe muri ibyo byiciro. Eh mwana kagabo ko kakubayeho mani. Ubuse koko mani kagabo urahitamo ikirebe washaka kuzakora ku giti cyawe wenyine cyangwa turi kumwe nka sako?